niho abantu muzahora mu nzira nuka ku mugore. Uri umugabo we ntanira ibi cyane ariko umugore ushobora kubitira mu nzira ariko nuka because spam z'umugabo ziracyamuriho ntabwo igeze yitawaza. Niho hari zimwe Nonzi ya kuguha ikaze kuri YouTube channel yacu kora subscribe ubundi dukomeze tujyane gatano kuri gatano kandi izinyigisho tukugeza n'inyigisho umunsi ku munsi tukugesha uburyo ki ushobora kwitwara mu rugo rwawe kugira ngo ibintu bibashe kugendamo neza ese ni ibihe tugomba kwitaho kugira ngo abashakanye urugo rwabo rurambe amateganya kurushinga se imyitwarire tugomba kugaragaza muri icyo gihe byagenze gutyo ni igihe uyu munsi reka turebere hamwe ese ni uburyo ki umugabo cyangwa umusore ufite igitsina gitoya ashobora kugira gute kucyongeramo turatangira tuvuga duti wenda ngenda atangira njyanye n'ikintu twita kukimasa sibyo hari ukuntu ubuye hari uburyo ki umugabo amasamo igitsina kiwe ataruka ari kwikinisha ahubwo ari kugira gute arimo kukimasa tugikora ka massage n'ubundi no kukirambura kikasa kikongera kikaba kinini ikindi kintu twareba ku muntu ukora sport hari umuntu ko hari ukuntu umuntu akora physique n'ubundi igitsina cye kikagenda kigororoka so hari n'ukundi kuntu bishobora kukibuza gukura nko kwambara amaboxer agufasha cyane ni kusara bi cyane ku gitsina yabe icy'umuhungu n'icy'umukobwa yambaye agakariso kamufashe ntago kiba kisanzuye ya urumva ko nyine iyo bavuze ngo imyitozo ngororamubiri gukora imyitozo ngo cyangwa icyo twita siporo hari siporo zabugenewe kugira ngo wongere igitsina cyane bya twavuga ngo bari abantu bakunda guterura ibyuma guko cyangwa gukora pompaje bari bakunda kujya mu gym ya uriya byanga bikunda bitewe n'ukuntu imbaraga zabazikora zose zimanuka zijya hasi urabizi ko wakora imbaraga zose zijya hasi none akana none abarwanya icyo twakita umubyibu urumva ko nakora icyo gihe icyo gihe nakora ibyo ngibyo urumva ko byanga bikunda bizajya gutya kiziyongera none kandi nitukivuga ku kintu kijyanye no no kugikorera massage massage hari uburyo ki umuntu akoramo massage mbese akura se nk'ujyana ibumoso iburyo hejuru ruguru mbese impande zose zijyana ariko ibyo bintu ukitondera kubikora hagati y'iminota itanu n'iminota itarenze 15 urabyumva ko nyine ni uburyo ki umuntu agomba kujya gute kubikoramo ushobora no kubikora ukarangiza washyukwe ifite ubundi itandukaniro iyo ukuntu ubundi wajya gushyukwa kingana nuko kingana muri ako kanya urumva niba umuntu ari gukora massage niba hari iminota yagennye hagati y'iminota itanu n'iminota itarenze hejuru ya 15 gutyo hagati aho ngaho nyine ugasanga urengeje iyo minota n'uburyo ki urimo kugikora mu meze nk'umuntu urimo kugisisa byanga bikunda bitangiye ugize gute urimo kujya gute urashyukwa nta n'ukuntu utashyukwa rega kubera ko iyo rura rugingo rwara hasi igitsina kiri komunike n'ubwonko ya ubwonko rero iyo utangiye kubuderanje nyine ubutekereza icyo kintu bigatuma ari igitsina gihagarara ni ukuvuga ngo ku mugabo wawe wamye agikorera iyo massage agorora iyo mitsi yose neza iyo gihagaze atangira kubona itandukaniro ry'uko cyahagaraga mbere nako kanya ikindi kintu watubwira wenda tuvuge ku kintu kijyanye no gukora imibonano mpuzabitsina cyane aha umugabo nawe utera akabariro kenshi gashoboka umugabo agira igitsina kinini kandi kirekire abantu bashobora kwibaza ngo ariko se ibi navuga yabibwiwe n'iki yabikura hehe nanjye ngenda nkora ubushakashatsi impande n'impande hirya no hino nkareba neza kuko icyo kintu ngiye kuvuga niba ari icyanyacyo urumva niba wateraga akabariro mu gihe kijyanye n'umuntu hagati y'umunota nako hagati y'umunsi umwe cyangwa iminsi ibiri mu cyumweru cyangwa ukunda niba ushaka igitsina cyawe gikura ugomba kongera n'iminsi yo kujya gute yo gukora imibonano ibyo ugomba kugira nk'iminsi itanu mu cyumweru ahubwo iyo minsi mike ikaba ariyo uruhuka naho indi minsi ukashaka uburyo ki uteramo akabariro tuba igitsina cyawe kiyongera naho tuhita tugaruka ese bundi isuku ikorwa ku gitsina gore niyo ubwo tugarutse ku ndwara zikunda kwataka ino myanya yacu y'ibanga hari n'ibyo bintu bita ama infection nubwo tureba ese infection ubundi ni iki yandura gute twayirinda gute cyangwa ubwawe wayivura gute ama infection akenshi na kenshi usanga abantu n'ubundi bayarwaye bayakora ku matoilette kutagira umwanya wo kwitawaza buri uko uvuye ku bwiherero iwanu kigishobora kurwara ama infection kandi infection ni mbi iyo bigeze mu gihe cyo gutera akabariro iyo imaze gukura muri wowe hari ibyo utagishaka
Ugiye umugabo ajya gukora akabariro kumva ntabwo ugashaka kubera iki kwirukunurwaye ama infection. Ya ubwo tukiraho ngaho none se ubundi infection ubundi ona banzemba cyo kumayange infection icyarico infection tuvuga ni indwara ikunda kwataka imyanya y'ibanga none igasa nkawa hari iminduka ubona igitsina cyawe cyazanye nabwo tatuvuga duti ese ibimenyetso bizakwereka yuko wanduye indwara ya infection ni ibihe. Umugabo iyo akizana ama infection hari infection ikunda kwandura mu gitsina ni infection ituma umugabo ashobora kuzana amashyira mu gitsina desha kimara kumenya ko yanduye ama infection azana ari ku mutwe w'igitsina cyo haramuryaryata ikindi nyuma y'iminsi 3 atangira kuzaho namashyira ntabwo bivuze ngo ni umutezi gusa yarwayeho ya iyo abari inde infection atari umutezi ya kuko usanga uburyo kimitezi ivurwamo ni buryo ki ayo ma infection yandi avurwa mu biratandukanye ayo ma infection ushaka gufata imiti bisanzwe igakira ariko iyo urwaye imitezi bangombwa kwa gutera inshinge sigira muri 3 ndakeka bakagwa n'imiti ya ku mugore we rero ashobora kuribwa mu gitsina akagiyumva yahashimashima yumva bimuryaryata nk'utuntu nkivunja biba bimeze biba biryoshye wajyana ivunja ariko biba ari uburwayi nyaboneka mugira isuku umugore agomba kunywa amazi menshi cyane n'umugabo kuko amazi ni ubundi asohoramo ayo ma infection ku rundi ruhande unywa amazi menshi ukajya ukora isuku mu gitsina nk'uko bikwiriye ukitabaza ujya ku toilet koga wava yo koga bigenda neza cyane bituma umuntu agira ubuzima bwiza ndetse byanga bikunda urumva ko nanone ikintu kizakwereka ko wanduye infection cyangwa ufite indwara infection wayo n'ukuntu ujya kunyarukanyana utuntu dukaye dukeya ukabona ko utasa rero akenshi cyane iyo uri kunywa iyo ukunda kunywa amazi menshi cyane bigatuma ushaka kujya ukwiyagarika cyane cyangwa kunyara cyane urumva ko bizatuma ugira gute bizatuma iyo wa mwanda mu ifixira soka rwose ugasigara kunyara inkari nziza zisa neza ya ubwo rero katuje tujya ku ngamba inzi ngamba umukobwa agomba gufata cyangwa umuhungu reka tugaruke cyane ku bakobwa ingamba umukobwa ashobora gufata kwirinda kwiyagarika habonye ya kugira isuku bya hato na hato byo kugitsina kiwe ndavuga kwitawaza ibyo ni ingamba ushobora gufata umubiri we ukagenda neza n'ugiye kurwara ama infection ari uburyo ki ubundi abakobwa bita kugitsina cyabo n'uburyo bagira gute bugamo uburyo ki umukobwa yitawaza ntase muzashyira isabune mu gitsindira ryana ukoresha amazi asanzwe cyangwa se ugakoresha amazi y'akazu yazi hari amazi ni meza cyane ya ikindi uzirinde kukaraba n'ukaraba kugitsina ntuzacengeze intoki imbere ushobora kwiyangiza hari abantu babikora usanga yitawaza agacengeza intoki mu gitsina nyamara tekereza ko ushobora kwangiza matrice yawe ya kanda none ngo iyo uri koga wirinda koga ufata amazi sanwo yazana imbere amazi uyasunika uyajyana inyuma kugira ngo ya myanda giye gute isohokeremo nyine yose igere gute ije hanze nyine tu mbona none ubwo murabyumva yuko nyine indwara infection ni indwara yandura cyane kandi ni indwara yandura byihuse ni indwara mbese itagendera ngo uyu muntu nigwe yitwara gutya na gutya kandi nanone mu gihe mumaze gukora imibonano mpuzabitsina ni ngombwa ko mugira gute mwihutira koga kandi hari abantu bakurenga imibonano mpuzabitsina gagafata agasume gakihanagura bikarangiriraho niba abantu muzahora mu nzira nuka ku mugore uri umugabo we ntanira bicyane ariko umugore ushobora kubitira mu nzira ariko nuka because spam z'umugabo ziracyamuriho ntabwo igeze yitawaza niho hari zimwe zigaruka nyuma zivuye mu gitsina buri wihanagura ibideshi byasigaye nyuma ariko hari zijyamo imbere zikaza kugaruka inyuma yanangagura amaze kwiteramo inziza ikuri kwakira ntabwo ari byiza rero ko ugenda utitawaje rwose wa mugore we niko sari bi cyane ubwo urumva ko n'umundi isuku ubundi tubivuga ko isuku ni isoko y'ubuzima rero ibintu utabashije kubikora ngo bigende neza si n'ubundi na kizakubaza ko iyo ndwara izajya gute izakwataka ahubwo gerageza uburyo ki ugomba gutwara gukoramo isuku yawe n'uburyo ugomba kwiyitaho kuko nutitaho nawe uzakwitaho ndese ko ari ugomba kugira uruhare ku buzima bwawe urumva ari ndo wundi uzarukugirira ugomba kwita ku buzima bwawe isuku ni isoko y'ubuzima
murabyumva ko nyine istiri n'umundi iko twatumo tuvuga ku kintu cyita indwara ya infection ifata inyana y'ibanga haba ku mugabo cyangwa ku mukobwa urani tuvuga infection tukumva ko ari umukobwa gusaba ndu indwara infection wenda abakobwa bo n'abantu mbese indwara infection iba yihuta kugataka cyane kuko kuko urebye uburyo haba hameze hanasamimo cyangwa nabura ububere baba bafite ni ibintu bigize gute ni ibintu byoroshye kujya ko kwita abandi uturwaye duto mutwo ngo utwo cyane cyane umugore iyo yanduye nta giti igaragara ariko umugabo we akikora mu mugore uyirwaye direct nyuma y'amasaha 28 atangira kuribwa ku mutwe w'igitsina nyuma y'iminsi 3 atangira kubona ibimenyetso bibi cyane amashyira kubabara cyane ibintu nk'ibyo mwirinda ama infection imaze rero murumva ko uko kwirinda biruta kwivuza kandi bavuga yuko kwitaho ari insinzi ya byose rero kwa subscribe ku YouTube channel yacu tukomeze tujye no 5 kuri 5 ciao ciao imana ikomeze barinde.